Ngaho umukobwa urankunda, reka twahuriye aha ngaha, tumaze amasaha n'amasaha, si buri wanasoma ngo namobe none uko nawe nagukunda. Gusomana si Anasoma. Anasoma ndebe none ubwo urankunda gusa, urankunda amaze nawe ngomba nkubwira rero icyo ushaka kunsoma, ndashaka kuba nkaho nkakubite. Ariko si uriya musore muziranye, uriya nyine yari uwa kera nyine, ni uwahe? Ubu ntabwo mpazi. Wowe nawe mupfana kandi kubaza ukambwira ngo ni uwa kera, uramuziranye nawe, ubivuze ko mwari muhagararanye mutaziranye. Oya, ubundi muja gukunda mwabanje kureba. Ubwo uriya ni umusore wo gukunda nka gukoresha imirimo za gahato, yogosha iza kera ku bwa ba Farawo, nta n'isoni. Umuntu afata akaguru ke gasa nk'ak'intuza, nk'akamugiga. Sha, njye buriya nka biriya nje birambabaza, mwabuze aho muja. Ariko si ubundi abasheri nka bariya mubakura ya mayibobo zimaze yigende. Buriya musigaye nje murambabaza cyane. Buriya nje nkubwire ngo umuntu yifate, wifate ngo ati ngenda gukundaga, undi ati mbere yo kunkunda umanze wanyuze ibirenge, ati rwose ndakoze nta Uriya muhungu atwaye. Yewe, abakundana nimukundane. Vuba ukuntu ari mwiza be. Uriya mayibobo. Uriya muhungu ugenda azikunda. Ewe, gukunda nka bariya ni nko gukunda iki? Sinavuga iki? Umuntu utagira 12 umeze kuriya, umusore uvuga ngo ufite. Wakora buri kimwe cyose uri kumwe. Uriya muhungu ni mwiza pe, nta kimwe namushinja. Si ubwo wavuga ngo wakunze iki? Wakunze amaguru ge maremare, wakunze iki? Maremare, ni mwiza wose, ntabwo ubibona. Yego ati ariko abakobwa njye muransetsaga rwose. Ufate mayibobo imeze kuriya ngo ni chéri wawe. Uriya muhungu utamukunda, nta kuntu wamunyayisha ngo bikunde. Gukunda nibyo, ariko uracyari na mutoya, wareba n'ahandi abasore ntababuze. Ese mu Aho gihe ntari kugira ngo namubona? usuzugure, aho kugira ngo usuzugure wareba n'abandi. Ese mu gihe ntari nabona undi? Uzamubona. Nzamubona se ryari? Ariko ubundi kwifata neza nibyo bya mbere, kwihesha agaciro ndetse nibyo by'ibanze, urukumva iyo wihesheje agaciro ukifata neza, biri birikora. Yego, ntago bivuze ngo ntari kumukwangisha, ariko ntago ukwiye kwiheba cyane. Nta rwakura, nta rwarenza imyaka bivuze ngo urakuze. Ntabwo ndi kumukwangisha, ariko abasore ni akangari, wagera no hirya ugasanga ni hariho n'abandi bagutegereje. Ubundi icya mbere ni ukwiha agaciro, ukamenya uwo uriho, ukavuga ngo njye ndi uyu n'uyu, urukumva. Umusore mubi. Baheri henagete, uragarutse. Umusore urambaye kujya gukora imbere yawe, ni ukuri kw'Imana. Ubwo nta n'isoni. Ndabizi yahebutse, ariko Yarahebutse ubwo rukwi, ubwo nta ni ubu umugabo bwawe urukumva utise ubu ufate umwana w'umukobwa nyampinga, umuterekere no mu maso, ubyitwa ngo uramukunda. Ni ukuri kw'Imana, ndabizi ko nahemutse. Uwo niringiraga ngo ni mwiza kukuruta yambereye mubi. Nta n'isoni. Basi ndagusaba imbabazi mu bantu, kuri bane kubikira. Bivanye ku mutima se kubambwiye ngo hari icyo andusha, genda mukomezanye, ibyo andusha bigumaho. Ndashi wambariye ko. Ntabwo byakunda. Buriya nje hari ibintu njyaga ndareba.